ariko dufite nkatwe baba newcomer natwe baba newbie cyangwa se abantu bashasha muri ibi bintu cyangwa se abantu bari kubyinjira mu kanukanya dufite imitima ntabwo turi kuryama ngo dusinzire nubwo tatwe turi kuvugwa ahubwo dufite imitima umuntu kujya yibaza ati se niba umuntu runaka yavugwa bingana kuriya yanyereye none usu kunyerera gusa n'ikibuga cyacuramye ibintu byose biri muri imihanda biturwaje umutima turi kwibaza kubivamo ariko mana mana ufasha aba bantu ufasha abantu bari kuvugwa What's up, guys? Mumeze mute nanjye ndamumeze neza retwe vone mugabo nk'ibisanzwe umunsi nagarutse with my vibe. Mumeze neza. I am doing all right. Ndi gusebretinga 5k. Cyangwa se 5000 by'abasubscribe, guys. Thank you so much. Thank you for everything. Thank you for your kind. Thank you for your support. Thank you for your love. Mbese mbafite ninjubizi. Umuntu utafite ntabwo yabyumva ariko ngiye kuba mbafite. Ndabakunda cyane. Umva. Ndabakunda cyane. Kandi mpora mbisubiramo. Ntabwo umuntu utabana namwe yabyumva ariko ngiyewe ndabizi. Iyo mpuye n'umuntu akambwira Mugabo TV show akaza kansuza ntamuzi akambwira we kwanzi akambwira ko nkurikira akambwira igano runaka yakunze binkora ku mutima so rero no kuba mugenda mwiyongera nabyo umva ndashima imana ntago ngiye nabyigezaho imana ibiri muri plan imana iba irimo hagati imana niyo idufasha kubona connection hagati yanjye namwe mbese like ukagira ikintu kigukurura gituma ugenda ugaruka yamba so rero ndashima imana nongere mbwira umuntu utameze neza nti ntabwo bihora bimeze neza uyu munsi uburira ejo ugaseka ejo ubuseka uyu munsi ukarira bibaho abantu bose bafite ibibazo so rero niba ari wowe uyu munsi utahiwe ihangane ikigaragazo kiraryana ihangane ikibazo urimo uyu munsi ushobora kuba atari wowe nyine ukinyuzemo hari abandi bakinyuzeho imbere yawe hari n'abazakinye no mu nyuma yawe so ariko nyine uburibwe ufite ni wowe ubuzi ubuzi kurusha buri muntu wese ushobora kubibwira mbese urugero ngiye kuguha iyo umuntu afite igisebe cyangwa se tuvuge urugero no kuba mama iyo indi iri kukurya yego abamama bose baba bumva ukuntu ya baba bitaba bitekereza ko baba barariweho n'inda ariko sitiri ntabwo twese turi bwarinda kimwe hari umuntu uribwa n'indi minsi itatu hari umuntu uribwa n'indi amasaha abiri hari umuntu utangira kuribwa agahita abyara ako kanya hari umuntu ushobora kuribwa kuva gitwita kuva ku munsi wa mbere yasamye akajya aribwa hagiye n'ibindi bibazo by'abagore byinshi nabyo bigiye kujya muri detaye ariko hakaba n'umuntu ya uribwa bisanzwe iminota mikeya cyane agahita abyara ya so ibyo byo wenda tujya kubihurizaho n'abagore benshi kuko twese tuba twarariwe n'inda ahubwo noneho urugero ufite igisebe ku rutoki yego wenda n'undi muntu yarakigize ariko just kukubwira ngo komera ihangane ntago na ya nagiye nigeze kugira igisebe ndabyumva ariko still uburibwe ufite ni wowe ubuzi muri ako kanya ni wowe ubuzi so rero ihangane cyane wowe umeze neza nyaragasa abaturanyi bavuga ngo nyaragasa abarundi nyaragasa bangura amaguru kura amaboko mu mufuka shakisha ikintu cyo gukora yego tuzi twarabuze ibintu ni hasi hejuru uyu munsi uragerageza bino bikanga ushobora kugerageza bino bikanga ariko yes bizakunda try again and again never give up ntukigere ugiving up ku nzozi zawe ntukigere ureke inzozi zawe ngo uvuge ngo wewe ngo imyaka ibiri irashize ngo ndabiretse no n'imyaka icumi ishobora gushyira na 15-20 ariko still gerageza kubera ko tuvuye n'urugero niba wenda wifuzaga kugenda ugakora akazi ukinjiza wenda 100,000 ukaba ugize amahirwe ukabona akazi k'50,000 yego ni make ariko haruta kuba wari kwirirwa wiryamiye so rero turahinga ushaka amafaranga ntabwo amafaranga ari ubuzima hari n'abayafite barinda bapfa bakirira ariko sitiri
adufasha mu bintu bya buri munsi kuko buri kantu kose n'amafaranga hari umuntu uruze kuvuga ngo nta cyubu cy'ubusa namaze asigagurwa ya amaze aragurwa rero ibintu byose just ibintu byose abantu mu cyaro batagura byinshi byinshi abanyamugi barabigura so rero stere trayinga ushaka amafaranga hera ku kantu gato gato cyane ejo zafite ibintu biri big now the boss runaka ya ntuka giving up ku nzozi zawe ntuka urivuga ati mfite inzozi zo kuzagura imodoka nziza mfite inzozi zo kuzagura inzu nziza mfite inzozi zo kuzagura no trying hera ku 5000 bizamuke bibi 10 bibive ku 10 bibe 20 bivuka 20 bibe 20 ntago wavuga ngo ndaza kubyuka mu gitondo mfite mfata 100,000 mfite mfata miliyoni mfite mfata biliyoni no bigenda gake gake ni step by step yes so uyu munsi nashatse kubaganiza ku kintu kimaze iminsi muri iyi mihanda social media YouTube muri rusange Rwandan entertainment cyangwa se Rwandan showbiz imihanda yanyereye umuntu twavuga ngo yanyereye ko n'ubu ngubu ikibuga cyacuramye ubu ngubu bimeze nabi guys ni bibazo ni hasi hejuru ni ups and downs umusuru kubona ngo bra so rero ikibazo dufite nkatwe baba newcomer natwe baba newbie cyangwa se abantu bashasha muri ibi bintu cyangwa se abantu bari kubyinjiramo kano kanya dufite imitima ntabwo turi kuryama ngo dusinzire nubwo atariko turi kuvugwa ahubwo dufite imitima umuntu kujya yibaza ati se niba umuntu runaka yavugwa bingana kuriya maybe wenda nta n'ukuri kurimo cyangwa se nako kurimo ariko niba abantu bamuhagurukira bakamuvuga bingana gutya ese nge niba imbaho bizagenda gute dufite imitima turi kwibaza niba kumenyekana ariko uriya bigenda tukumva tugiye gusubira inyuma dufite imitima pe abantu benshi turi gutekereza no kuva muri ibi bintu turi gutekereza kuva muri iyi mihanda turi gutekereza kubivamo kuko twarwaye twarembye twumva ibi bintu byaduteye ubwoba ibintu byaduteye ubwoba niba kumenyekana ari ibi bintu abenshi turabivamo kuko inkuru zabaye inkuru aho ntunaje no kuvuga ngo ni inkuru za wenda zimwe wowe uzi kuko inkuru ni nyinshi hari za bayago hari za bajihadi hari za basabe hari za bangwino ndebe hari za byinshi abo bitwa ba DJ Sonia ba Muyango na ba Emmy hari inkuru hari ama video hanze hari rukoza stone ateye ubwoba hari iyi mihanda yanyereye none usu kunyerera gusa n'ikibuga cyacuramye ibintu byose biri muri iyi mihanda biturwaje umutima turi kwibaza kubivamo ariko mana ufasha aba bantu ufasha abantu bari kuvugwa izi nkuru kuko ya nayo nazivuzeho ntabwo ndibye kwigira perfect ntabwo ndibye kwigira marayika ntabwo kuko ntabwo naba marayika ndi umuntu ufite inyama n'amaraso ndi umuntu ugenda ndi umuntu ugira umunwa nkagira amatwi nkagira n'amaso yo kureba nkagira ubwonko bwo gutekereza nanjye nabivuzeho ariko still biri kuba too much urugenda ni nko kuzenguruka mu muviringo cyangwa se kuri baro cyangwa se mu ruziga ugenda uzenguruka uruziga rugera utagira ipfundo bigenda byigaruka byirepeta ntabwo biri gushira kandi ni inkuru muri make ubona zitubaka ni inkuru ubona zidafite ahantu ziganisha ni inkuru ubona zita I don't know ni inkuru ubona zitari kubaka sosiyete nyarwanda ni inkuru ubona zitari kubaka urubyiruko hanze ni inkuru ubona zitari kubaka famiye ni inkuru ubona zitari kubaka ingo byanze so rero twebwe twahiye ubwoba ca niyo mvuze ngo twebwe hari abantu benshi nyine duhuje ibyo bitekerezo hari benshi duhuje izo ubwo bwoba hari abantu benshi ya batwabiganiye ko ntabwo nazaronze kuvuga twebwe ndi umuntu umwe ni twebwe kubera ko turi abantu benshi bafite utu YouTube tukiri 15,000 kumanuka ya kugeza ku bantu bafite wenda 1,000 bafite 900 bafite 700 turacyari benshi so mwebwe murakubibona mute mwebwe mureba social media mwebwe muzo gufungura kino kiganiro muri kubibona mute muri kureba ukuntu imihanda
imihanda mana yanje we imihanda yanze gusa hamwe n'Imana bizashoboka yego aribyo nkomeza kubwira abantu uko nabivuze mu kanya uyu munsi ari wowe ejo ari njyewe uyu munsi ari kuvugwa runaka ejo azaba ari kuvuga njyewe uyu munsi ari kuvugwa njyewe ejo azaba ari kuvugwa wowe ya gutyo so still hamwe n'Imana tuzabicamo neza gusa ngerageza gutanga kanama gatoya kanje ku bantu bake yabankurikirana ko nagunze ku bantu bose bazakabona please murekeraho banyarwanda kazi murekeraho izi nkuru zitari kutwubaka murekeraho izi nkuru zitari kuturangira akazi murekeraho izi nkuru zitari kuturangira amasoko meza yo twahahiramo murekeraho izi nkuru zitari kutubwira ko ese kubera iki nta nkuru nziza iratrendinga we ubukwe bwa runaka butrendinga just maybe for one week just maybe for ntabwo bijya birenga maybe ukwezi ariko inkuru y'uko runaka yambaye ubusa inkuru y'uko runaka yasambanye inkuru y'uko runaka yakoze ibi inkuru y'uko hari video runaka yambaye ubusa zigatrendinga zigafata ukwezi zigafata amezi abiri murekeraho banyarwanda kazi murekeraho mubimfura ndumva aricyo nari mfite uyu munsi gusa mbafite ibintu byinshi iki cyumweru tugiye gutangira ni fire ndaza gushaka kumpura n'aba youtubers bamwe na bamwe tubatema akantu tubatema mukomeze mube muri maso kubera ko abenshi ndabizi murabitegereje cyane so niba uri mushyashya hano kuri subscribe share like and comment ufashe iyo link yanjye ukayishyira kuri WhatsApp yawe Stars byagutwariki koko ntagiye mukundana Stars yawe urongereshaho nayo amafoto yawe ushyiraho urongereshaho n'azandi nimero ushyiraho ariko n'akavideo kanjye kajemo so mukomeze mubane nanjye love you so much ciao.